Indimu ni urubuto rw'ingenzi ku buzima. Kenshi ujya ubona abantu rero banywa amazi arimo indimu bavuga ko ifasha kunanuka, ariko reka turebere hamwe none uyu munsi indi mimaro itandukanye y'amazi arimo indimu. Ubundi ko akenshi badushishikariza kuyanywa buri gitondo, ni amazi arimo indimu atumariye iki? Amaresitora menshi tugendamo ko dusanga amazi y'indimu ahenda, ubundi amazi arimo indimu amaze iki? Indimu ubwayo ikungahaye cyane kuri vitamine C na vitamine B nyinshi, ikaba ikize ku butare, magnesium, calcium, fibre ndetse na potassium. Kubera indimu rero ishobora kwangiza ishinya yawe, ni byiza kutayirya yonyine, akenshi biba byiza kuyifata ukayishyira mu mazi. Hari rero imimaro itandukanye y'amazi arimo indimu, ndetse usibye kuba yagufasha kunanuka, hari n'ibindi byiza byinshi byatuma aya mazi uyanywa. Ni amazi aho umubiri wawe udahangarwa buhagije kubera vitamine C ifasha kurwanya stress cyane. Aya mazi kandi afasha mu igogorwa ry'ibiryo no gusukura urwungano ngogozi ku bantu bagira ikibazo cyo gutinda kw'ibiryo mu nda, bakumva batumbye ikirungurira cyangwa se uturimibi cyane. Uyu ni umuti mwiza cyane. Amazi arimo indimu asukura umubiri wawe muri rusange. Niba ushaka gusohora imyanda n'ubundi burozi bwangiza ingingo zawe, uyu ni umuti w'ibanze kuko utera uturemangingo twawe gukora neza cyane ndetse n'umwijima ugakora neza. Amazi arimo indimu agira impumuro nziza mu kanwa. Ku bantu bababara amenyo cyangwa se barwaye ishinya, aya mazi afasha kubivura, ndetse n'abahumura nabi mu kanwa nyuma yo kunywa ni byiza guhita woza mu kanwa n'umuti w'amenyo. Amazi arimo indimu kandi afasha mu guta ibiro. Ibi nibyo benshi bayaziho kubera akungahaye cyane kuri fibre, bikurinda mu kumva ufite inzara, bikakurinda kurya cyane, bityo ibiro bikagabanuka. Amazi arimo indimu asukura uruhu rukarushaho gucya kubera ukuntu asukura amaraso, birushaho no gukesha uruhu rukagaragara neza inyuma. Si ibi gusa akora kuko anarinda iminkanyari. Ku bantu bafite ingufu cyangwa se utundi tuntu tuzanwa n'ubukuru, bashobora gusigaho aya mazi bikagabanya kugaragara kwabyo, ariko witonde niba ufite uruhu rwumagaye ntabwo wayakoresha, akoreshwa abantu bafite uruhu ruyaga. Amazi arimo indimu kandi arinda kubyimbirwa. Ku bantu banywa amazi kenshi bigabanya acide nyinshi, cyane cyane acide yitwa uric mu mubiri. Iyi akaba ari nayo mvano y'indwara nyinshi. Amazi arimo indimu kandi aguha imbaraga, anaha umubiri wawe imbaraga iyo ageze mu gifu. Si ibyo gusa kuko anafasha kurwanya kwigunga ndetse no guta umutwe. Amazi arimo indimu arwanya infection zituruka cyane kuri virusi. Amazi y'akazuyazi kandi arimo indimu ni umuti mwiza cyane cyane w'indwara zimwe na zimwe, harimo no kubabara no kumva wokera mu muhogo. Ku bantu bakunda ikawa kuko ibatera imbaraga mu gitondo, amazi arimo indimu ashobora kuyisimbura kandi iyo adateye ikibazo nk'umuvuduko w'amaraso nk'ibizwi ku ikawa. Ni ibintu byinshi bitandukanye amazi arimo indimu ashobora kugufasha, ariko ibi nibyo by'ingenzi muri byo. Ku bantu rero bari munsi y'ibiro 70, ujye ufata 1/2 cy'indimu ushyire mu kirahuri cy'amazi mu gitondo kingana n'igice cya litiro ugotomere. Ku bari hejuru y'ibiro 70, fata indimu yose uyishyire mu mazi y'akazuyazi nayo ugotomere. Biba byiza rero kunywa mu gitondo kibyuka nta kindi kintu urafata, nibwo aya mazi arimo indimu agira umumaro cyane.